ibiheti visa yego natireke monese eh abayisugizi tukaba dufite na numujyango w'abasore kandi bari mu basiba agiye atandukanye tukabasabaga gukora akazi akaba abayobozi baduhaye uburenganzira firimoni yakaramye nawe abashimira ati baduhaye uburenganzira dusaba bari ku buhanga bw'ibyuma bashyiremo umuziki Yesu, tusabe
Sada Kagugu yinjiye mu kibuga abana bose mubashimire gusoza nabo bashimire bose kandi mu gihe bakigera Rwanda umuntu uri ku muziki Sada Kagugu umuntu uri ku muziki ntawe ukubyeho matoya ntawe yakagugu kwa uburyo ishaka kugabo nabo ntabwo barenze umunota umwe nabo ntabwo barenze umunota umwe ibitendo bya bindi byo kujya mu bindi byinshi bategure kimwe kiryoshye akajya mu ifirimi bakajya no mu bindi nta mwanya dufite batwara hano kagugu turabakiriye bakure mu muziki niba ari ifirimi ni ifirimi firimo ni turi bwakire bagenda neza bana batojwe neza mubaha amashyi rwose bano bana iyo ushaka kwiga indimi uza muri iki cyiciro ndetse n'amateka y'itorero abana bagenda neza bakata neza bakata neza nabo kandi bari gukata bagenda bava mu kibuga basohoramo special ku gatendo gato bafite bagiye gushyiramo umuziki noneho nako twumva uko bimeze bava mu kibuga mubaha amashyi rwose abasuhuza hasigaye special abandi bigira imbere gatoya babasuhuza namwe rwose mubashimire bavuga ati bayobozi tugomba kubashimira bayobozi bakuru duhamagare samu akore special club samu nawe yihuta abandi bigira inyuma abandi bigira inyuma inyuma babaha umwanya bigira inyuma babaha umwanya abandi bigira inyuma babaha umwanya kandi nabo ni umunota umwe irimo ni umunota umwe sanga rwose iyi ni karabu y'abapasiranda guhera ku myaka ingahe turimo imyaka icumi kugeza kuri cumi n'itanu abana kujya kubigisha bisaba gutegura aba basobanutse mubaha amashyi rwose haha firimoni burya kata cyane aba akaba ari abana b'abavumbuzi mubaha amashyi rwose iyi ni karabu basaba kubona ibiryo byaba ibyo biryo bye byose firimoni aha ngaha tuba tugeze muri cya gihe cy'ibirabyo abasaka nabo babitegura namwe mugiye kwigaragaza arababwiye ifirimbi iravuga firimbi n'abayobozi bakuru mwarakoze kuduha ubumenyi abana mubongera amashyi na bujinya mushima imana ahubwo firimbi ubu we ntacyo wamubwiye ababyeyi batajya babohereza nabo bafite ikibazo ariko nabo nkeka ko batazabasiga kandi bayifuza n'ibindi bakikoresha ibindi barikoresha reka nsaba ababyeyi bari hano abayobozi bakuru abandi majiya mukomereye pasifanda amashyi mukomereye pasifanda amashyi rwose kuko abakozi ibintu tubabwire ati firimoni mu gihe bazitarasigaranye igice cy'amadakika mubaha amashyi rwose barimo basezera kuko ibyishimo bya firimo ntabwo babitangariza ntabwo babitangariza tuzongera ubutaha kuri pasifayika wiki kugira ngo bari kuva mu kibuga bigendera
Ambassador, Yakabuku, the party is in the ambassador.